Umugabo arananiye pe. Umugabo unashatse wagira ngo ni inyana y'imbwa. Umugabo utahaha, umugabo udafite ikintu amariye, wagira ngo ni marine banzaniye hano. Umugabo udafite icyo amariye wagira ngo ni ikiryabarezi koko. Yajyanye abana mu cyaro, none n'igikoma yansigiraga nsigaye nsanga teremusiyeri. Ntabwo nakomeza kubana nawe amezi 500. Kureka n'aka karido gatwara. Ugize ngo iki? Wakamurikira ko n'ubundi amashuka nayajyanye. Funke! Kubatwaza imbabura. Yesu! N'imbabura anyijyane nayo wahantu ndayisiga kugira ngo bana yanjye we urugo rurahagaze we bebe nk'uturambaza utw'ibiti n'uguwe. Ubwo nawe wimutse ugiye he? Nimuka se ubugeni nihangane kuzaza ntumva igihumbi cya buri munsi kitamanga. Ariko se biretse kugenda. Reka nigende, ahubwo ndagukubita nkuza agahinda. Basigaruka mubwire. Ugize ngo Yari kumbwira iki? Ariko se ubu ngubu ugiye Icyo ko? mbwira ngiye se ndagiye. What? Igihumbi se urabona cyazana? N'ubundi ngiye ibintu bijya kuba njye n'ubundi nareba njya kuvuga kuri ingaro. Ugize ngo- Rero narangije kubibona. Ndingarusa wowe uri icyo utanga igihumbi. Nakubwiye ngo Nibonye. Nakubwiye ngo igihe utemeye ayo nguhaye. Yesu! Ntakwanyuka. Byahese ahubwo reka mubwire none wajyanye abana mu cyaro uvuga ngo tugiye kujya tunywa igikoma, none nsigaye nsanga teremusiyeri. Ubwo se ukura umugabo ki? Ugize ngo iki? Ntabwo ndi umugabo, noneho mbonyemo Uri ikindi ngaho ubwo kintu. mugabo wowe, umugabo utanga igihumbi ngo wakiryemo inyama. Njyewe nkurebye mbona warahombeye ababyeyi. Ko nkureba nkabona nkagira ngo uri umwuzukuru wa Ngunda. Ushaka kunyitete ntarigwe, ibyo ntacyo byambwira njye. Sawa. Ese njye bimbwira, Eh, ibyo ntacyo sawa. bimbwiye. None urampamagara ubaza iki? Mbwira ibyo wari ugiye kumbwira, icyo umpamagaye mbwira. Yesu! Urabona ntigendere. Se wumva iyo nda yawe aranga yayihaza? Apostle, we have this. Wowe se ubona arangahe uri umugabo utekereza kandi ufite ubwenge buzima? Ntabwo uzi igifu cyawe, ntabwo uzi igifu Kuba cyawe. nyizi se igihumbi cyamaza koko? Urya ngahe njye nyaguha, urya ngahe? Uzajya arebe nk'umugabo ukotorora wagiye kunshaka uzi ikinzanye, urebe ntahazwa nangahe. Iyo nda yawe ni icyobo. Njyewe burangiye wanancanze njyewe. Yesu! Icyobo se ko nsanga teremusiyera hano hari amarine dufite? Njye nsangira igikoma nawe? What? Nsangira igikoma nawe njyewe? None wavuye ku nzoga uvuga ngo iki ugiye? Njyewe nsangira igikoma nawe? None hano harimo marine. Lord! Mbwira ibyo mbwira cyangwa ntigende. Basi twakumvikana. Ntacyo twumvikana mugabo. Urabizi si we nkunda gusa wenyine, se hari undi? Ugize ngo iki? Ndabyumva, n'ubundi wanshatse ari inshingano zawe kunkunda. Noneho njya guhaha. Si ubona ariko ntiwongere. Abagore ndabazi murabyeta, mwebwe abagore ndabazi murabyeta. Sha nabo abana turabahamagara bave mu cyaro. Amafaranga utakoreye araryoha aragashaho, yarya nk'uryunyo akanya arashira. Ugize ngo iki? Nta n'icyumweru gishize ibihumbi bisenkane ndatuburira ndebe ko n'umwe wakabyara ahantu hose naharangije. Shaka ko umugore ndamukira koko. Funke! Yesu! Mama biryo, mama biryo. Sha umugore koko, abagore iyo udafite amafaranga baragusuzugura ko nahamagaraga rimwe agahita yitaba ntiyabona. Ugize ngo iki? Ariko aho ashiriye ndabona musigaye mpamagara mama biryo, nahamagaraga ariko yanyita mama biryo wa farashi. Karame nyiribondo, mugabo mwiza. What? Sijye mba naguhamagaye ntawe uva hano kera. Afashe nawe uhamagara umuntu uzi n'ikibazo banahamagaye cyawe. Urabona ra? Aha impamvu nyisi ifarashi ni uko uzi ko ngutwara neza. Yawe. Nzakumene wowe sha mba naguhamagaye. Mena ndi. Ah, ni n'imana watanze wazisubirana ariko buriya. Ugize ngo iki? Utazi ayo nagukora igihe naratunguwe. Ubu se nabwiriwe ariko nsetse. What? Ugize ngo iki? Ejo uzabwiheza. Reka genda. Ndabona bikaze none. Murabeshya n'ukuri kw'Imana rero si ubwo ibyo uvuze urakomeje. Mva birakaze birakaze. None se mbwira nyine gahunda ukuntu imeze, dore gahunda mu nzu nta kintu kirimo. None wasigaye uturyo duke. Umva n'umwana ahubwo sinzi ko bimeze. Hari ibibazo n'idanje kabisa. Papa ndasonje, bya bintu byabaye ntabwo byabaye. Byaguhagije? Urashaka iki? Urashaka ibindi? Genda bajye kuguha biswi ku muhanda. Biswi sirama. Genda akadogo guhe n'irindazi, ejo nzishyura sinzaba nabuze uwo natobonye. Ntawe kibwira ndatubona ariko mbimwungurira rwose. Dore ariko jya ugerageza azagufata kuko bagufashe ukanza gupfa. Yesu! None ahubwo avuga ko ntazongera gutubura make. Amake nangahe? N'amadolari, sinjya ntubura amadolari. We, ahubwo dore ibyo bintu aba aribyo tuganira. N'ubundi nzaziho ukuri, nta Noneho se mbise nshyushya amazi se? Ubwo gira vuba. Ubu munsi ariko turarya inkoko. Ugize ngo iki? Dore mugiye kutubura birenze. Ese kuba uvuga ureba hirya biba bimeze bite nkawe, cyangwa ufite undi ujya igiye kuyaba? Kuko twanayirya rwose. Twayirya se cyangwa Umuntu ahubwo uri gucunga turayirya? ni Ubu mutobore. turayirya. Nsubira kuri cya gisaza. Oya, kiriya gisaza marabonye ari inyama. Cyangwa amafaranga yarashobora no kubatera umwaka. Uzi ko twarenga utebo nk'abarya ubunyobwa. Isati y'Imana n'amafaranga yaranduye mu buzima. Senkani Imana nta kintu kirimo kandi harimo n'inyatsi. Ngiye kuza gutubura ahantu hakaze mu bipangu mu ngano. Wese gira vuba vuba nyine. Twimanukiye. Oya rwose, gira vuba, ntabwo ibi ngibi byaza naburaje twarabwiriwe n'ibyo nasize mu isoko mwaza urabirya gusa ubwo urumva ari ibintu, kandi ubwo uratangira uzundi yawe madamu umeze bite, urumva? Genda ushyiraho amazi njye gushaka uwo nuburira sha. Umva, reka nyashyireho ndanyashyize. Kuba umugabo no gutekereza gatatu. Ugize ngo iki? Papa, kuri kwiba ibigori n'ibyaha. Niko shana hoje unyibira ibigori. Wabara n'iki se ko nari ndi kureba imbuto yawe, ko twa mperuka tujya kubifatira rimwe irambute wowe, ko mbona nari ndi kureba ukuntu bimeze? Wari ukuri ukuntu bimeze? Narebaga ndebe ko bimeze kimwe n'ibyanjye, ariko wowe washyizeho iki kugira ngo bemeze kuri? Hashize kize si ifumbire mvaruganda. Narababwiye kudahinga kwanyu. Ubwo wowe utangiye kunyibira ibigori ubikandakanda ndagufashe. Oya, si ukubyiba, nareba ko bimeze nk'ibyanjye. Kuvuga ngo ngende kukwiba ibigori mfite mu rugo, urabizi sitoke mfite, abana barya ibindi bakamena, ngo nkwibe ibigori? Reka nze nguhururize mbibwire n'abaturage. Reka nze nguhururize. Reka nguhururize. Abasore nk'aba ngaba mwigize ibisambo muri karitsiye, reka nze nkwereke ibyo ngiye gukora kano kanya. Hanyuma ibigori byanjye ubu ngubu ntabwo iki ngiki ari uwakijyanye. Iki ngiki si wowe wakijyanye. Ehe. Reka reka, ahubwo sinari nanabibonye. Ntabwo wabibonye? Watangiye kubikurya bitaragira. Kandi uramfatiyemo. Reka reka. Nsubizwa mu bigori byanjye bana, amafaranga yanjye. None ubu urabona ibintu hano. Amafaranga. Iki si ikigori. Iki si ikigori. Si wowe wakiriye. Rwose si ikindi. Niba atari nawe ni bene wanyu. Ntabwo ushobora kunyishyura ibigori byanjye. Mo sọ fún yẹ ẹ. Kugira ngo nyibe ibigori cyane no kunkubita ikaze tubonane cyane ibyanga nditabaza n'ubuyobozi. Ariko ndakwereka ibibazo byenda. Reka tubonane cyane, ntabwo waba ari ibigori. Ntabwo waba ari ibigori. Ntabwo bishoboka. Ntabwo bishoboka.